Yesu n'umugisha ukomeye kumenya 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 Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Lema shobrado zakaramandos katarabaledos yakaya. Lelos salandos kelemando frabala talazera. Kumenya Yesu. Hallelujah. Wow, wow. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Dusuhuzanye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen, amen, amen. Turashima Imana kubw'uyu mugoroba mwiza, umugoroba udasanzwe Imana iduhaye kugira ngo kandi twongere tunezerwe. Turi mu guterana kwera mu materaniro y'abera. Ryari ijambo ridasobanutse, ridapfa kumenyekana no kumvikana uburyo habaho amateraniro y'abera, kandi byaravugwaga akenshi ngo turabakire mu materaniro y'abera, ariko ugasanga ntabwo abantu koko babyizera ko ari amateraniro y'abera, kuko ibyo bakoraga nyuma yaho byagaragazaga neza ko ibyo bavuze mbere batari babyizeye cyangwa se batabyizereyemo. Bakavuga ko ari amateraniro y'abera, ariko kandi bakaza kubwira abantu ko atari abera kandi bari mu materaniro y'abera. So turashima Imana yuko ijambo ry'Imana ryatangiye kuba ubuzima muri twebwe nyuma yo gutangira kwizera, ndetse tugatangira no gutekereza, kuko akenshi ngewe ntago nzi wowe ku ruhande rwawe, ariko twebwe aho twakuriye batubwiraga yuko ibintu by'Imana ngo kubishyiramo ubwenge ngo ni amakosa, ngo kubitekerezaho cyane ngo ni amakosa, ngo ibintu by'Imana ngo ntukabitekerezaho cyane, ngo nibikubwiye ngo ryitaka gihita urirya nta gutekereza, bikapfa kuba ari umuhanuzi ubikubwiye, mbega nutangira kubitekereza ngo biraba byapfuye. So ugasanga rimwe na rimwe Satani yagiye adufatira mu kutagira ubwenge, uko akajya dukoresha uko uburetwa bwe. Ariko nyuma y'uko dusobanukiwe, Bibiliya igaragaza ko turi abantu Imana yaremye mu buryo budasanzwe, hanyuma kandi kubw'igikorwa Kristo yakoze twakiriye gutekereza kwa Kristo. Rero ntago wambwira ko gutekereza ari ikibazo, kuko hari n'ababyihanaga akavuga ngo Imana ibabarire gutekereza. So ukibaza how comes that umuntu arimo yihana gutekereza, ngo kwibaza ngo ku masezerano, ngo Imana imbare gutekereza nkajya kure, ukibaza yatekereje ajya kure hehe? You see, mbega ibintu bigize umuntu, bigize ubuzima bwe byahindurwaga icyaha kugira ngo ashobore kubaho mu buzima bw'ubuyobe, kandi atabaza ibibazo. So turashima Imana yuko twageze mu buzima aho turi free to think, and Bibiliya avuga ngo nimuze tujye inama, ni ku Uwiteka avuga,
aho twicara tukareba ibyanditswe tugatekereza, hanyuma kandi tugahuza ibyanditswe na karagiteri y'Imana. Pawulo yaravuze ngo nimusoma muzamenya yuko nahishuriwe. So ntushobora kumenya utasomye, kandi si ugusoma gusa, ahubwo ni ugusoma ukanatekereza ku byo usomye, ukameditatinga ku byo usomye, ukabihuza kugira ngo uze gukuramo ukuri kwa nyako. So tumaze iminsi tuganira ku bijyanye no gusenga. Turashima Imana ko hari benshi bagenda hari impact nziza igenda igaragara ko abantu hari byo bamaze kwiga, aho bageze mu buryo bwo gusenga, ariko kandi basenga mu buryo bushya bw'isezerano rishya. Turabishimira Imana. Ejo twavuze bwane magambo kandi akomeye cyane, tuvuga uburyo twakira mu masengesho. We receive. When we pray, we are receiving what you have been already given. Turimo twakira ibyo twamaze guhabwa muri Kristo Yesu. Hanyuma kandi uyu munsi tugiye kuvuga praying in the spirit, gusenga mu mwuka. Iyo tuvuze gusenga mu mwuka, abantu babyumva bitandukanye, ariko uyu munsi ndagira ngo tubirebe uko ibyanditswe bivuga, atari uko umuntu yitekerereza, atari uko umuntu yavuga ngo gusenga mu mwuka ngo ni ukugira gutyo ugasanga buri muntu azanye idea ye, ariko turebe mu byanditswe, turebe ese gusenga mu mwuka niki. Aricyo birahita gusengesha umwuka no gusenga mu mwuka biratandukanye. Gusengesha umwuka bifite aho bihuriye no kumenya. Gusengesha umwuka bifite aho bihuriye no kumenya. Understanding your identity and what you have become after receiving the lordship of Jesus. Igihe wakiraga Kristo ndetse n'icyakubayeho igihe wamwakiraga, so bifitanye isano no kumenya identite yawe. Gusengesha umwuka ari nabyo twavugaga nimugoroba, ko iyo umuntu amaze gukura mu mwuka amenya place ye mu Mana, cyangwa se akamenya umwanya we mu Mana yizeye, bityo akahaguma. Niho twakwiye rya jambo twavuze nimugoroba ngo mwishime iteka, kubera ko hari icyo uzi, wamaze kuba persuaded, wamaze kwemezwa neza rwose n'ijambo ry'Imana icyo uri cyo. Bityo umunezero wawe ntabwo ugishibuka mu bintu, ntabwo ugishibuka ahandi hantu hariho hose, ahubwo wishimira mu mwami iteka. That is the level of knowledge. Ahangaha kandi Paulo yarabwiye itorero ry'Abatesalonike igice cyawo cya 5 umurongo wa 16 n'uwa 17. Ngira ngo hari niyo mirongo mito cyane yegeranye muri Bibiliya. Ni imirongo migufi kandi yegeranye, ariko isobanura nanone kandi kucyo twavuzeho nimugoroba. Aravuze ngo mwishime iteka, 17 musenge ubudasiba. Ni amagambo abiri kandi ni mirongo 2 yongeyo nsomye. Mwishime iteka, musenge ubudasiba. Mwishime iteka, musenge ubudasiba. So urabona ko ahangaha gusenga no kwishima birakurikiranye. Ni ukuvuga ngo wamaze gusobanukirwa icyo uri cyo, ufite ibyishimo. The joy of the Lord is your strength, is in your life. Ngo umunezero w'Imana wamaze kwinjira mu buzima bwawe bidahinduka, bidasubirwaho. Hanyuma ngo musenge ubudasiba. So iri jambo musenge ubudasiba rifite aho rihuriye no kuba muri ubu buzima wamaze gusobanukirwa. Live that life. Ba muri ubwo buzima, wishime iteka, usenge ubudasiba. Bifite aho bihuriye n'irya jambo Yesu yabwiye uriya mudamu ngo abasenga data by'ukuri bazaba bamusengera mu mwuka no mukuri. So gusenga ubudasiba ni ukuba mu buzima wamaze kwizera. By the way, this is a very niryo tandukaniro riri hagati y'abantu bizera ibintu nk'amagambo n'abandi babyizera nk'ubuzima. Hari abantu bazi information, bafite amakuru menshi kuri ubu buzima bw'umwuka, bafite amakuru ariko batabayeho muri ubwo buzima. So arimo kuvuga ngo musenge ubudasiba, arimo aravuga ngo live in that fellowship. Mube muri iyo fellowship n'Imana ubudasiba. Mube muri ubwo buzima bw'ubumwe n'Imana buri munsi. So gusenga ubudasiba ahangaha
ntabwo dushobora kubisobanura, nubwo hari ababisobanura gutyo, ntabwo tubisobanura nko gusenga buri munsi. Ntabwo tubisobanura nko gusenga buri munsi, kuko hari benshi babisobanuye gutyo, yewe abantu babitwara gutyo nk'inyuguti, gusenga ubudasiba. Hanyuma kudasiba bavuga ko ari kudasiba nyine, ngo ntukanyuzeho umunsi udasenze, ujye usenga udasibye. Ariko kandi mu Cyongereza ntabwo bashyiraho umunsi cyangwa iki, baravuga ngo pray unceasingly. Pray unceasingly. Uramutse ubisobanuye mu buryo buri litro gutyo, kari ugusenga unceasingly, waba ugiye kuvuga ngo uzajya utangira gusenga saa moya, ugeze izindi saa moya ugisenga ukomeze, mbega kuva umunsi wizereye kugeza uyu munsi uracyasenga uvuga nturarekeraho. Ariko kandi ntabwo ari byo. Praying unceasingly ni ukuba mu buzima bw'umwuka, is to be online. Njya nkunda kukagereranya no kuba online. Hari abantu kuri social media igihe cyose, niyo atari kuri social media platforms ziba zigaragaza ko ari online, nubwo atarimo gucatinga, ariko aba ari online. So mbigereranya n'icyo gikorwa. Musenge ubudasiba, mube muri bwa buzima bw'umwuka igihe cyose. Ntabwo ari ukuba mu rusengero buri munsi, ntabwo ari ukuba uri kuvuga buri kanya, ahubwo n'igihe your spirit, ubuzima bwawe guferoshipinga n'Imana n'ibya buri gihe. Ntujya uvayo. Hari ijambo bajya bakunda gukoresha mu Kigande, iyo abantu bahoze bari gusenga bagasenga, hanyuma basoza ukumva uriya arababwiye ngo mukurikeyo mukuberaho kwa Mukama, mukurikeyo mukuberaho kwa Mukama, mukurikeyo kuna murondo ya katono. ngo mbega nkaho ari kubakira ngo welcome back from the throne of God. So ngo nuko nguko abantu bameze, bajya imbere y'Imana hanyuma bakavayo, bajya mu rusengero hanyuma bagataha. Niyo mpamvu iyo bigishijwe gutyo usanga uyu muntu ari wa muntu ukubwira ngo ntundakaze ari ku cyumweru, uyu munsi ni ku cyumweru, ntundakaze ngo ngiye ku rusengero. Bafite igihe runaka baba bari ready, baba bari muri ya fellowship, bakagera n'ikindi gihe bavuyeyo. Ariko Paulo arimo arigisha itorero to stay in the presence where they are, to live that life, kuko niho bari. So kumenya ko ubwo buzima ari bwo buzima bwabo. Ntabwo gusenga ubudasiba ari uguhora uvuga, ahubwo ni ukubaho mu buzima bw'umwuka wahawe, ni ukubaho muri ya union, muri ya fellowship with the Father. Is to be aware that you are nta gihe kiba ari icyo kuvuga neza n'igihe kitari cyo kuvuga neza, nta gihe kiba ari icyo gusenga n'igihe kitari cyo gusenga. You live in that fellowship 24/7. Niryo jambo musenge ubudasiba, stay online. So ibi ngibi rero bifite aho bihuriye no kumenya no gusobanukirwa, no gusobanukirwa ukizwe cyangwa se icyo wabaye cyo, and then you stay there. You are the son of God every time. Nta gihe kibaho ngo ube wabaye umwana wa Satani, uri umwana w'Imana ibihe byose. So ugomba guhora muri ya it's a stable life of faith, yo guhora ibyishimo byawe bishibuka muri Kristo gusa. Musenga ubudasiba is a continuously fellowship, a continuous fellowship with the Father. Arahandi kandi bakoresheje iri jambo ryo gusengesha umwuka. Abefeso 6 uhereye ku murongo wa 18 n'uwa 19 aravuga ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose, musabire abera bose. So iri jambo kuba maso ni rimwe no gusengesha umwuka iteka, ni rimwe no kwinginga. Twabivuzeho nimugoroba, byose bivuga to stay awake.
is to stay awake spiritually. Niba isezerano ry'Imana hari icyo rivuga ku buzima bwawe, rivuga yuko uri umukiranutsi w'Imana, you have to stay awake to that. Ugomba mbega ijambo ryose rikubwira yuko utari we, ririmo rirakubuza kuba maso. So kuba maso nukuwe hano, nukuguma nyine ufite bwa bumenyi kandi uri aware yabwo, nicyo bita kuba maso. Mube maso. Stay in the word. Stay on what God says. Nicyo bita kuba maso. Musengeshe umwuka iteka. Mugume muri fellowship n'Imana. Mugume muri fellowship n'icyo mwagizwe cyo. Don't come out. Ntusohoke na gato. Glory to God. So this kind of prayers has something to do with living in the reality of your identity. Kuguma muri realite y'icyo wagizwe cyo. Kuba maso, gusengesha umwuka iteka, ibyo ngibyo bifite aho bihure no kuguma muri realite y'icyo uri cyo, no matter what. No matter what happens. So iyo ukomeje kwatura ibyiringiro byawe, ugakomeza kwatura icyo uri cyo muri Kristo Yesu, icyo nicyo twita kuba maso. Kuba maso in the bigger picture, mu buryo bw'ifoto nini. Kuko hari icyo bita abanyedini, icyo bita kuba maso ngo no kwirinda, ngo umuhungu ngo yakuvugisha amagambo ngo ugahita umenya hari kujya, ngo ukahita umugarura. Ariko iyo ugumye muri identite yawe, iyo niyo bigger picture ya byose. It's a bigger picture, not in details. So iyo tugiye kujya muri detaye ya buri kamwe, usanga attention yacu iguma muri detaye, tukaruzinga ifoto nini. Ndimo ndasenga mu mutima wanjye kugira ngo umwuka gufashe usobanukirwe ibi bintu ndimo kuvuga, mu izina rya Yesu. So umuntu wamaze kumenya identite kandi akakomeza ayizi neza, ntabwo azaruha ajya muri twa detaye dutoya, kuko utwo tudetaye ntituzanamugeraho. Hitumugeraho. Ahantu ari mu kumenya. He is in the knowledge. He is in understanding. Glory to God. Reka tujya muri context y'iri sengesho ryo y'aya magambo Paulo yavugaga ahanga mu Befeso, mbere ku buryo afitenye isano no kumenya no gusobanukirwa identite yawe, icyo uri cyo, icyo hawe muri Kristo Yesu. Duhere ku murongo wa 10, Abefeso 6, duhere ku murongo wa 10. Aravuga ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Iyi mirongo uko ari ibiri iragaragaza, irabwira umukristo kwambara kwambara intwaro zose z'Imana. Ntabwo ari nko kwambara nk'aho utaruzifite. Ntabwo ari ukwambara nko kwinjira ahantu hari intwaro ngo utangire kwambara kimwe kimwe. Ahubwo ni ukwambara nko kumenya already yuko ubyambaye. Ni ukwambara nko kumenya ko already bikuriho. Tubimenya gute? Yuko ukomeje gusoma hasi niho turi bibirebe neza. Ntabwo ari ukwambara nk'aho utari wambaye, ahubwo ni ukwambara nko kumenya ibyo wambaye. To be aware of who you are. Hanyuma kandi aravuze ngo uku kwambara izi ntwaro, ntabwo izi ntwaro ari ukugira ngo mubashe kurwana. Mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara. You see? Ntabwo ari ukubasha kurwana, ni ukubasha guhagarara. Mwihagararire gusa, ngo kumenya ko ufite izi ntwaro bikwinjiza mu kiruhuko, ntabwo bikwinjiza mu ntambara. Kumenya ko ufite izi ntwaro ntibikwinjiza mu ntambara.
so that you may stand, not so that you may fight. So nuko kumenya ko izi ntwaro ready zikuriho bikwinjiza mu kiruhuko cyo guhagarara udatsinzwe. Nuguhagarara muri place ya victory kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe, mubashe guhagarara mudatsinzwe. Gutsindwa niki? Ntago ari ibifaro bya Satani, ntabwo ari abadayimoni ba saa 9 z'ijoro. Nuguhagarara tudatsinzwe n'uburiganya, charms, lies, uburiganya, ububeshyi bwa Satani. Ngo Satani cyo yasigaje nyuma yuko ngo Kristo amudisiaminze. The Bible say Christ disarmed the devil, disarmed all principalities and powers. So the devil is disarmed. Nta ntwara gifite, yabaye disarmed. Yasigaranye iki? Uburiganya. Uburiganya. So birasekeje ko Satani cyatsindisha abantu ari uburiganya. Yesaya yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo umunsi tuzagera, iziti Isaiah o Ezekiel yaravuze ngo nitugerayo ngo tuzareba Satani watubuzaga amahoro tumwitegereze ngo twumirwe tuvuga ati n'uyu nguyu wabuzaga abantu gusinzira, n'uyu nguyu. Bizaba byagenze bite? Nuko tuzaba turi kureba, turebesha amaso yuzuye, tureba icyo turi cyo gihagije. Uyu munsi impamvu abantu benshi babona Satani nkaho ari ikintu kidasanzwe, nuko badashobora kwirebesha amaso yabo y'ukuri muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu bameze nk'aba abagabo baje babatasi bakabwira Abisirayeli ngo twabonaga ari abagabo banini, ngo babonaga ngo turinzige, ngo natwe niko twibonaga. So nubwo bari batarambara amaso yabo y'ukuri yuko Imana ibabona, ariko Yoshua na Kalebu bari baramaze kubona uko Imana ibabona. Baravuga ngo abo bantu nta nubwo bari kuri level yo kuba ubugari, ngo tuzabarya nk'urya umutsima. So now Bibiliya igaragaje ko umwanzi ikintu yasigaranye gikomeye n'uburiganya gusa, ububeshyi. Araza akakubeshya, hanyuma yamara kukubeshya wakemera akabara agushyize hasi. Ariko ntago bivuga yuko urumva hari ukuntu abantu bajyaga bashima Imana ngo bene data ngo nagambiriye gushima Imana ngo ariko Satani ngakajya mbuza. Mbega tugenda turema imyizerere, abantu barimwe imyizerere yuko Satani hari ukuntu afite imbaraga. Ugasanga mu isengesho ryawe Satani ntajya buramo, mu ndirimbo zawe Satani niwe ufite igitero cya kabiri, icya gatatu ukabona kugiha Yesu. Mbega ugasanga Satani yabaye umwe mu ariko Bibiliya igaragaza ko sorry microphone yari baye off gatoya, reka nimo nakoresha laptop kandi ya touch, so rero iri sensitive cyane, ariko ntitegera ari akantu gakozeho gatoya kuko suri yari sanzwe ari hiribwo bitabihagarara, ariko ndayihavanye. Sorry, nari mvuze ngo umwanzi agerageza uko ashoboye kugira ngo abe mentioned mu buzima bwawe, ariko niba hari ikintu kimubabaza kurusha ibindi ni igihe utakimumentioninga. When you don't mention him in your prayer, in your life, akaba rwose ari muted, biramubabaza. Kandi nicyo ubuzima bw'umwizera bukwiye gukora. Ukwiye kugera ku rwego aho Satani ari muted, aho Satani ari silenced.
igihe cyose watangira kuririmba ukaririmba gutya ngo all I see is you, oh Jesus, all I see is you. Satana bati okay, ntago nkigaragara jewe, babona Yesu gusa, babona urukundo gusa. Nsengeye umuntu wese uri kuri iyi platform uri kunyumva, ugere kuri urwo rwego ibyo ubona byose ari Kristo. Hallelujah, glory to God. May the devil be muted completely in your life. Completely in your life. In the name of Jesus. Murongo wa 12 bavuze ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka y'isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere. Iri jambo gukirana rero ni abakristo benshi bakuye ngo spiritual warfare, ngo tuba turi kurwana. Iyi gukirana ntago ari kwa gukirana kwako WWS bya bindi mujya mureba ngo abantu barimo bacirana. Aravuga ngo nuko rero mutwara intwaro zose z'Imana. Ukugukirana kuri hariya mu Bakorino ba 2:14 twabivuze hejo. Tuvuga ukugukirana ko kuri muri mind, aho umwanzi abagerageza kujya hejuru y'ibyuzi, hanyuma aravuga ngo dukwita hasi ibyishyira hejuru, ibitekerezwa byose. Aho niho gukirana kuri. It is when the knowledge of God is going higher in your life. Aho niho uba uri gukirana. Ntago ari ukurwana ngo uzunguze umutwe iki. Wow. Nuko rero mutwara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera. Urabona kanga bari kuvuga gukomera ku munsi mubi. Hari abavuze ngo mubashe guhagarara, abavuze ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. So umunsi mubi ugomba gukomera, ubashe guhagarara ukomeye, kubera yuko uzi cyuri cyo. Nturware pressure. Ari abantu benshi bagera mu minsi mibi, ukagera mu minsi mibi rwose pe ntukomere, ugahangayika, ukumva wabuze uko ubigenza, ukarara udasinziriye, ukarara wihindukiza. Isi iminsi 2 igaca 3 cyumweru ubayeho nabi, utazi uko ubigenza. Hanyuma at the end of the day ukaza gusohoka muri ya minsi mibi ukayivamo, ariko nubwo bwose uyivuyemo ugasigara na pressure, ukaba warayirwariyemo indwara ya hypertension, ukarwara pressure. Nubwo iminsi mibi igiye, ariko ka pressure karasigaye, ugasigara ku binini bya pressure. Ahanga arimo aravuga ngo mukomerere, mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Ngo iyo uri aware y'icyo cyo, habaho gukomera ku munsi mubi, hanyuma wazana usohokamo, ukawusohokamo udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, ukawusohokamo udasize ibirwara. Abantu benshi basigaranye indwara zazanywe n'iminsi mibi, bayisohokamo, ariko hasigara indwara, ugasigara urwana nazo. Nibyo Yesu yabwiye Petero, aramubwira ati rero mwege mwari murimo mutera induru ko umuraba ugiye kubica, amazi agiye kubahitana, njyewe niryamiye. Anga tukahabona impande ebyiri. Ari uruhande rwo kuryama, Yesu aryamye aruhukiye mu butsinzi, kuko afite intwaro zose z'Imana kumwe nawe, ari aware y'icyo cyo, azi icyo cyo. Hari n'urundi ruhande rwo kumutabaza ngo azabarengere. So idini rero abenshi bahisemo ruriya ruhande. Niyo mpamvu uzumva indirimbo ngo hamagara Yesu azarebe, ngo mubyutse, ngo mubyutse ngahagarika imiraba, ngo bene data ngo tugiye kumubyutsa nonaha, ngo tugiye kumubyutsa ngo ahagarike ngo imiraba yari izamutse. Ukumva harabajije no kubaza ngo arabishoboye ngo cyangwa ntabishoboye. Ngarabishoboye. Ngo umuhango rero ngo tangira kumuhamagara ngo ahagarike iyo miraba ngo yariri mu buzima bwawe. Abantu bagasenga babyutsa Yesu ngo azahagarike imiraba, bakibagirwa ko amaze kubyuka yababwiye ngo kuki mufite kwizera guke. Mu yandi magambo abamubyutsa bafite kwizera guke.
none se abafite kwizera nabahe ngo mukangure ngo kangura ngo Yesu ngo ashobora kuba asinziriye ngo muri situation yawe ngo hari igihe ajya asinzira bene data. Ukibaza aba bari kumukangura kababwiye ko badafite kwizera kandi wowe ukaba uri gushishikariza abantu kumukangura. None se abizeye nabahe? Abizeye nababona umuyaga mwinshi, nababona imiraba myinshi, nabo bagahita bashaka ahantu ka piro kari, buri muntu wese akajya yisetinga bakamujoyininga mu gusinzira. Hallelujah. Bakamujoyininga mu gusinzira. Abo nibo bizeye. Ariko abantu bahisemo kugira gute? Kumubyutsa ngo mukangure. Ngo hari abantu ngo basinziriye ngo nka Petero. Ariko bakirengagiza ko Petero mu kumara kumenya no gusobanukirwa uwo ari we bamugejeje muri gereza, nta nduru yavugije ngo yashatse kapiraho kari, kuko yari yaramaze kubyiga. Yari yaramaze kubyiga. Yesu amaze kumucyaha kuko ari mu bamuhamagaraga cyane muri bwa bwato. Hanyuma nyuma yuko amaze kuva mu isi mu buryo bw'umubiri, ari muri bo abana nabo, aravuga ati ubwo ngeze muri gereza ni muri situation isa niyo twari turimo mu nyanja, kuri iyi nshuro ntabwo ndi bumara umwanya wanjye, ntabwo ndi bumara umwuka wanjye muhamagara ngaze. Ubu ngubu ndabizi ko ari kumwe nanjye, kandi icyo yari bukore nawe yari bwisinzirire, nanjye reka nsinzire. Nuko Petero ngo araryama ngo hagati y'abasirikare. Ibyakozwe n'intumwa 12, aryama hagati y'abasirikare ngo bari bamurinze, ariryamira arisinzirira. Ngo bigeze mu gicuku ngo yumva marayika amukomye mu mbavu, aramubwira ngo sohoka tugende. Ngo ahita atekereza ko ari n'inzozi. Gutabarwa kwa Petero kwabayeho azi ko yibereye mu nzozi. Yari ari muri rest, yari yaramaze kwinjira muri rest. Ariko kandi ugasanga hari abandi bavuga butumwa bagira bati bigisha kuri iri jambo bagaragaza uburyo Paulo yari reckless, yari careless. Ngo usinzira gute hagati y'intambara? Ngo hari abakristo ngo bameze nka Petero ngo baryamye hagati mu ntambara, ngo basinzire ngo hagati mu ntambara. Bagashaka kugaragaza yuko ngo abamusengeraga kuko biraba ngo itorero rigira umwete wo kumusengera. Bagashaka kugaragaza yuko abasengeraga Petero aribo bamusengeye akava muri gereza. We yari yamaze kugivinga up, yari yamaze kwisinzirira ngo ategereje gupfa. Ariko ntago ari byo. Ugiye kugereranya usanga kuruhuka kwa Petero no kwiryamira niko kwatumye ava muri gereza, kuko yari aruhukiye azi neza icyo Imana iri bukore. Hanyuma twajya ku ruhande rw'abamusengeraga tugasanga abamusengeraga nta kwizera bari bafite yuko ari buve muri gereza. Tubimenya dute? Ukomeje ugasoma usanga umuja wari uri kumwe nabo wasengaga afite kwizera, ngo yasengaga ajya gucekinga, ngagasenga akajya gucekinga ku muryango ko Petero yaje. Ngo rimwe agiye gucekinga yumva ijwi rye ari kuvugira ku muryango ababwira ngo mukingure. Ngaraza arababwira ngo Petero araje. Ngo baravuga ngo uri umusazi, uri umusazi. Mu yandi magambo barimo barasengera umuntu batizeye ko ari buvemo. So umuntu ashobora kugira umwete wo gusenga, ariko amasengesho ye akaba ari vain, adafite umumaro, kuko arimo arasengera mu bwoba. Tubona neza ko icyasunikiye aba bantu gusenga cyane basengera Petero ntago ari uko bari bizeye, ahubwo ubwoba nibwo bwabasunikiye mu gusenga, batinya ko nawe ari bupfe, kuko Yakobo yari amaze gupfa. Ariko Petero amaze kumenya neza icyo akwiriye gukora n'icyo umwami we yagakoze muri iyo situation, ariryamira. Marayika araza aramusohora. Glory to God. Ngo ageze hanze amenya ko ibyo marayika yakoze ari ukuri, ariko yari yazi ko arimo kurota rwose, yari yisinziriye. So that's how it happened. That's how it happened. When you believe, when you know who you are, my God, lipo jatarabadaya, ibintu bitangira kubaho. When you rest in Christ, things start happening. Things start happening. Glory to God. So
side ya church yasengeraga Petero ntabwo basengaga nkaho bashaka yuko ava muri gereza, kuko ntabwo bari bizeye ko ari buvemo. Basengeshwaga n'ubwoba yuko nabo bagiye gushira, kuko bababwiye yuko aje. Baravuga ngo ntabwo byakunda, ngo uri umusazi, ngo niba unamwumvishe ngo ubwo ni umuzimu we bumvaga ko yamaze no gupfa byarangiye, ngo ari umuzimu ngo wa Petero uje. Paka igihe yababwiye ngo ni jyewe. So you see the difference now. Gutwara intwaro zose z'Imana is to be aware of what you have received. Bagiye kuzivugaho mu kanya gato, turaza kuzivugaho nazo, kuko bazivuzeho hano muri iki cyanditswe, kugira ngo mubashe gukomera. So uku gukomera rero nicyo kintu kigaragaza ko umaze gukura, nuko circumstance challenges ziza mu buzima bwawe, ariko ukazinyuramo ukomeye, udatewe ubwoba n'ubuzima, uzi icyo Imana ishobora gukora, ukaruhukira mu gikorwa cya Kristo. Cumi na kane, muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri. Mukenyeye ukuri. Mukenyeye ukuri. So gukenyera ukuri, this is, nabyita se kari, ntabwo navuga ngo ni step ya mbere, cyangwa ntabwo mgiye kubyita ama step nkuko bajya bavuga, ariko gukenyera ukuri ni ukumenya ijambo ry'ukuri, ni ukumenya Kristo, ni ukwizera Kristo. Babyita gukenyera, kuko iyo umuntu adakenyeye ashobora gukorwa n'isoni isaye iyo ari yo yose. Nuko rero abari muri Kristo Yesu ntibazacirwaho iteka, ntibazakorwa n'isoni. Gukenyera ukuri, ngo you are safe with Christ. Ngo mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Ubuzima bw'umuntu buba mu gituza ku mutima. Uku gukiranuka rero mugomba kumenya ko mufite gukiranuka nk'ubuzima bwanyu. Mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Izi nkweto ni ukubwiriza ubutumwa bwiza, kandi ikigeretse kuri ibyo mutware kwizera nk'ingabo, ariko mushobora kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakira agakiza k'ingofero, mutware n'inkota y'umwuka, aryo jambo ry'Imana. Musengesha umwuka iteka, ni wa murongo twasomye mu buryo bwose bwo gusenga. So arimo aravuga mube aware y'ibyo mwahawe, mumenye ko mufite ukuri ari we Kristo, mumenye ko mufite gukiranuka, kwizera, mugire kwizera. Uku kwizera niyo ngabo ikingira ya myambi y'umwanzi. Iyihe myambi? Bwa bubeshi. Umwanzi ukubwira ngo ufite karande, ugahita umubwira ati uri muri Kristo Yesu wabaye icyaremwe gishya. Ngo ufite kwizera kw'ibyo wakiriye, kw'icyo wamenye, ukingira. So you have to be aware. Nuko turwana intambara yo mu mwuka, nuko tumenya tugasobanukirwa icyo turi cyo. Icyo nicyo twita gusengesha umwuka. Noneho akaba pati yo gusenga mu mwuka. Dusoze. Iyo bavuze gusenga mu mwuka, akenshi nako ntago ari akenshi, ahubwo baba bavuze gusenga mu ndimi. Kuvuga mu ndimi ntabwo ari impano ihabwa bamwe ngo abandi ntibayihabwe. Kuvuga mu ndimi ntabwo ari gift of the spirit, ntabwo ari impano duhabwa n'umwuka, ntabwo biza nk'impano. Ahubwo kuvuga mu ndimi, it's a language, it's a communication of a believer. Ni ururimi rw'umwizera. So mu yandi magambo, ntabwo ari abantu batavuga mu ndimi bakavuga ngo urumva ngo ngiye ngo Imana ntiyabimpaye. Oya, ntabwo kuvuga mu ndimi ari impano y'umwuka, ahubwo ni ururimi rw'umwizera. Mariko 16
17 aravuga ngo kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi, bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazavuga mu ndimi nshya. So kuvuga mu ndimi nshya ni ururimi rw'abizera, ni kimwe mu bimenyetso y'uko uri uwizera, ni kimwe mu bimenyetso y'uko uri uwizera. Uwizera wese ashobora kuvuga mu ndimi. Iyo bavuze ngo ni ikimenyetso, ni uko biri muri wowe kandi bituye muri wowe. Umunsi wizeraga wahawe uru rurimi rushya. So hari itandukaniro ryo kuvuga mu ndimi nk'impano, Bibiliya nabyo ihita ibisobanuraho, ariko aha ngaha ndacyavuga kuvuga mu ndimi nk'uwizera. Ntabwo ari impano, ahubwo ni ururimi rw'uwizera wese. Now, ibyakozwe n'intumwa 2:4 aravuga ngo bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Iri jambo nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga ni ryo jambo rijya confusing abantu. Ngurumva ngo umwuka nyine ngo niwe ubiguha, ngo atabiguhaye ngo ntiwavuga. Ariko ukirengagiza iri jambo ryitwa bose. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga. Ngo ni bose barujujwe, bose batangira kuvuga. Hanyuma icyo umwuka yabahaye kuvuga nicyo twita utterance. Ntabwo yabahaye kuvuga mu ndimi, yabahaye utterance, yabahaye vocabulary zitandukanye, ariko bose bavuze mu ndimi. So kuvuga mu ndimi, abari bari Yerusalemu bose 120 bose bavuze mu ndimi, nk'ikimenyetso cy'uko abizera bose ari ikimenyetso cyabo kuvuga mu ndimi. Nubwo umwuka ari uduha uburyo tuzivuga, utterance ni uduha utterance, ariko ni twebwe tuvuga. Umwuka duha utterance, ariko ni twe tuvuga. So kuba uri uwizera uyu munsi ukaba utavuga mu ndimi, ntabwo ari ikibazo cy'umwuka wera, ni ikibazo cyawe utavuga, kuko umwuka niwe uguha kuvuga, uguha utterance, ariko niwe uvuga. Ndagibuka kera twajyaga tujya gusenga, hari abantu benshi basengeye ngo kuvuga mu ndimi, kuzuzwa umwuka wera bakabisengera, umuntu agakizwa, hanyuma kandi ngo agafata n'undi mwanya wo gusenga, ngo gusengera kuzura umwuka wera. Hanyuma hakabaho abantu buzuzwa, abandi ntibuzuzwe, ngo kubera yuko basamye bakazana n'ururimi bakarusohora gatoya kugira ngo umwuka wera ahite ahagararaho ngo rutangire kwikaraga mu kanwa. Ariko ntabwo ari byo, ni wowe uvuga. You are the one who speak. Umwuka guha kuzivuga, ariko ntabwo ari umwuka uvuga. Ntabwo bavuze aha ngaha ngo umwuka atangira kuvuga mu ndimi, baravuga ngo bose batangira kuvuga. So the ability to speak is in you. Imbaraga zo kuvuga ziri muri wowe. Hanyuma batangira kuvuga, umwuka akaguha utterance. Iyo utangiye kuzivuga, umwuka atangira kuguha utterance, cyangwa se uburyo bwo kuzivuga, ariko ni wowe uvuga. So umuntu uri aha ngaha wari uri mu masengesho y'iminsi 3, iminsi 7 kugira ngo avuge mu ndimi, ntabwo ari byo gusengera, ni ibyo kuvuga. Already umunsi wizeraga wakiriye Kristo muri wowe, wakiriye umwuka wera. So uyu mwuka rero afite ururimi, yazananye n'urwo rurimi. When you have to speak it, you have to speak it, kuko nutangira kuvuga umwuka sasa, kuko ari ururimi rwe, atangira kuguha uburyo bwo kuruvuga. Ndumva ntari bujya muri detaye cyane yabyo, kugira ngo usangaragaze itandukaniro ryabyo. Aha, bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga. Ibyakozwe n'intumwa 19 murongo wa 6 uhereye ku murongo wa mbere, hari inkuru Paulo ageze ahantu hamwe atangira kwigisha, avuga ku bijyanye n'umwuka wera. Hanyuma ngo arababaza ngo mbese igihe mwizeraga mwujujwe umwuka wera?
baramubwira bati ntago twigeze tunabyumva, ntago twigeze tunabyumva, n'ubwa mbere tubyumvise. Mu yandi magambo, kumenya nabyo ni ingenzi. Hari umuntu utavuga mu ndimi kuko atigeze abibwirwa, ntabwo yigeze yakira ubwo bumenyi bwo kuvuga mu ndimi ko bibaho. Ngo Pawulo amaze kubabwiriza, ngo abaramburaho ibiganza, Pawulo amaze kubaramburaho ibiganza, umwuka wera bazaho, bavuga indimi, izindi ndimi, barahanura. Bavuga izindi ndimi, barahanura. So hari itandukaniro ryo kuvuga indimi no guhanura. Nibyo ngira ngo tugaragaze gatoya, ubundi dusenge. Kuvuga mu ndimi gusa ni ururimi rw'uwizera akoresha ari guferoshipinga, cyangwa se ari mu gusenga, ari mu kuganira n'Imana. Kuvuga mu ndimi uvuga ngo uri mu nzu iwawe, ushobora gutangira gusenga mu ndimi, ugasoza mu ndimi utavuze ururimi rwawe rw'ikinyarwanda cyangwa se icyongereza. Birashoboka ugatangira mu ndimi ukarinda usoza, kuko ni ururimi rwawe ukoresha mu gucommunicatinga, ni ururimi rw'umwuka, kandi Imana ni umwuka. So uri kuvuga mu ndimi rero uba ucommunicatinga n'Imana, kandi ni uburyo bwizewe neza yuko uba urimo gusenga according to the will of God. Iyo utaramenya ubushake bw'Imana byuzuye mu buryo bwa understanding, gusenga mu ndimi ni uburyo bwiza bw'uko ubashuwa yuko wasengeye mu bushake bw'Imana, kuko rimwe na rimwe aryuvangamo ururimi rwawe ugahita wumva byivanze n'iby'idini wahozemo. Ariko iyo usenze mu ndimi gusa, ni uburyo bwiza bwuzuye bwizewe yuko wasenze according to the will of God. Roman chapter 8 verse 26, ukamanuka hasi bagaragaza ko umwuka wera dusengera according to the will of God, according to the will of God. So iyo usenze mu ndimi rero, ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko wasenze mu bushake bw'Imana uko bumeze. So gusenga mu ndimi ni ururimi rwacu dukoresha muri communication na fellowship. Now, hanyuma guhanura rero, guhanura it's a part of the gift of the Spirit. Guhanura n'uruhande rw'impano y'umwuka. Mu yandi magambo, warenze ku rwego rwo kuvugana n'Imana, noneho ugeze ku rwego rwo kuvuga mind y'Imana, ariko noneho ubivuga mu rurimi abantu bumva. Bango uvuze mu ndimi, hanyuma usobanura icyo izo ndimi zivuga. Ariko ubusobanuro bw'izo ndimi ni confirmation of God's will in his word. Nagira ngo munyumve neza. Kuvuga mu ndimi ugahanura ni iki? Ni kuvuga intention of God, umugambi w'Imana nk'uko uri mu ijambo ryayo. Nk'uko uri mu ijambo ryayo. So kuvuga mu ndimi ugahanura ni igihe noneho utangiye kungura abandi mu kubamenyesha umugambi w'Imana nk'uko uri mu ijambo ryayo. So rimwe na rimwe hari abantu njya numva bafite imyizerere ivuga ngo izi ndimi bavuze aha ngaha ngo ntabwo ari indimi nk'izo tuvuga, ngo ahubwo ngo ni ubutumwa bwiza. Icyo batamenye ni iki? Bavuze uruhande rw'ubuhanuzi. Bavugaga ku ruhande rw'ubuhanuzi, kuko umuhanuzi ninde? Ngo bavuga mu ndimi barahanura. Bahanuye iki? Bahanuye basobanura umugambi w'Imana nk'uko uri mu byanditswe. So iyo umuntu avuze mu ndimi agahanura, ni interpretation ya za ndimi, ariko izi ndimi ziba zitandukanye n'izo avuga ari kuvugana n'Imana. Izi ndimi noneho ni communication y'Imana ubwayo.
indimi zawe ni wowe uri gucommunicatinga n'Imana. Indimi z'ubuhanuzi ni indimi nk'Imana iri gucommunicatinga n'abantu iby'umugambi wayo nk'uko uri mu byanditswe, uri gukonfirima iby'umugambi wayo nk'uko uri mu byanditswe. Impamvu ndimo kwemfasayizinga iby'umugambi wayo nk'uko uri mu byanditswe, nimo ndagira ngo hatagira umuntu ubitekereza ko hakundi bajyaga bavuga, umuntu akavuga mu ndimi akavuga mu ndimi ngo nimwumve ngo bana banjye, ngo ndi Imana yanyu, ngo kandi ngo ubutuvugana narakaye. Urumva, ukagira ngo uyu muntu nawe ari guhanura, mu by'ukuri ameze nk'aho ari guhanura, ariko ikigaragaza yuko atari Imana iri kuvuga nuko ibyo ari kuvuga bidahuye n'umugambi w'Imana mu byanditswe. Naho ubundi bwakagombye kuba ari uburyo bwiza Imana icommunicatinga n'abantu, ariko mu buryo bwo kubabwira umugambi wayo. So iyo umuntu rero yinjiye mu byanditswe akabisobanura neza nk'uko biri, aba arimo guhanura, nk'uko twabonye mu Byahishuwe I think 19 haravuga ngo 10:19 cyangwa 19, uwo murongo numva ugiye gato ku byanditswe byabaye byinshi. Aravuga ngo umwuka wo guhamya Yesu niwo mwuka w'ubuhanuzi, guhamya Kristo niwo mwuka w'ubuhanuzi. Mwene magambo, uyu umuhanuzi mu isezerano rishya n'uhamya Kristo. So n'uyu muntu nubwo bwose ari kuvuga mu ndimi akazisobanura, bakavuga yuko ubu buhanuzi bwungura itorero. Buryungura gute? Kuko uyu muntu uri gusobanura ubuhanuzi izi ndimi arimo aravuga intention y'Imana, arimo arakonfirima ibintu by'Imana ivugana natwe nk'uko biri mu byanditswe. So when I speak in tongues and I say that this is how the Lord is saying, ibyo ngiye gukurikizaho byose bigomba kuba ni 19:10. Ya Imana iguhe umugisha. Ibyo ngiye kuvuga byose nyuma yuko mvuze ngo nuko uko Imana ivuga, biba bigomba guhura n'ibyo yavuze mu ijambo ryayo. Ariko icyiza kirutaho nuko experience y'uwo mwanya iba iri direct cyane, kuko abari ntago baba bikiri inspiration y'Imana gusa mu byanditswe, ahubwo abari experience y'Imana iri kuvuga uwo mwanya muri wowe. Experiences ziba zitandukanye cyane. Now Abakorino ba mbere igice cyaho cya 14 Paulo yagikoresheje cyane, yacyanditse cyane, arimo ahugura abajyanye abanyempano mu rusengero. Yarema ahugura abanyempano mu rusengero, kuko ibintu babikoraga mu kavuyo. Ugasanga niba ari umuntu ugiye guhanura, atangiye guhanura, nuri yarahanuye, abavuga mu ndimi ugasanga barazivuze, bakazivuga hafi amateraniro yose. Paulo atangira kubahereza order. So iki gice cya 14 ni igice gitanga order ku banyempano, abantu bafite impano z'umwuka. Atangira avuga ku murongo wa 2 Abakorino ba mbere 14:2 aravuga ngo uvuga ururimi rutamenyekana, ngo ahangaha bisobanuye neza indimi nshya. Bamwe bitwaza ngo indimi nshya, ngo urwo rurimi rushya ngo ni ubutumwa bwiza. Ahangaha Paulo abisobanuye neza, avuze ko ari ururimi rutamenyekana, kandi ubutumwa bwiza ntabwo ari ururimi rutamenyekana. So uvuga ururimi rutamenyekana saba ntabwira keretse Imana. Nibyo navuze ngo ururimi rutamenyekana ni ururimi ruri direct ku Mana, abavugana n'Imana, kuko ari ntawumva, ahubwo mu mwuka avuga amayoberane. So ngaho mumbwire niba indimi nshya ari ubutumwa bwiza ni amayoberane? Ese ntawe ubwumva? So nuvuga ngo ururimi rutamenyekana ni izi ndimi tuvuga
nizo banavuze mu byakozwe n'intumwa kabiri, ye buzuzwaga umwuka wera, bavuze ururimi rutamenyekana. Ariko kandi mu kuvuga indimi bahita batangira no kwinterpretinga. Niyo mpamvu i Yerusalemu hariya bijya bicanga abantu ngo bamenye gute ngo ibyo bari kuvuga, nuko batangiye kwinterpretinga. Harimo abinterpretinga izo ndimi zivuga. Hanyuma nyuma yaho Petero aranahaguruka atangira kwigisha noneho ubutumwa bwiza, aribwo buhanuzi nyabwo burambuye. Atangira guhanura babwira iby'Imana yari yaravuze ko bisohoye. Ariko ururimi rutamenyekana ni ururimi rutamenyekana kuko ari nta wumva, ahubwo avuga amayoberane, avuga mysteries. When you start like Lemo Shabradizo Kotaraba, Enino Savramini, you are speaking mystery. Ari umuntu uvuze ngo ubwo se kazivuze ngo atari gusenga. Nuko bamwigishije yuko indimi zabo ngo bazivuga ari uko ngo haje akantu kameze nka shimi, akabanza kizunguza agahita abona kuzivuga. Akabanza mbeza babanza kumushitura. Ariko se kugira ngo uvuge ikinyarwanda babanza kugushitura, kugira ngo uvuge icyongereza iyo ukizi babanza kugushitura. Niko bimeze rero n'ururimi rw'umwuka rutamenyekana, ni ururimi rwacu turuvuga anytime. Enowa Salevaria Penino Zeketora Bagadine Menewa Sala. Aho mvuze mystery. It's my language. It's my language. Niba wategereza kubanza kugushitura ngo babanze bahimbaze basirimbe ubundi ushituke. Hari n'abashituka bitoroshye yashituka agatebe kagahita gacika agatebe kagacika agahita yinjira akazivuga. Ariko it's our language. Don't complicate things. Glory to God. You don't have to. Ntabwo ugomba gutitira kugira ngo uruvuge. Kudatitira ugiye kuvuga ikinyarwanda, ujye utitira aho ugiye kuvuga ikinyarwanda. Glory to God, glory to God, glory to God. Le pazo valada la crenemas. Glory to God. So it's your language. You speak it anytime. You switch. Iyo hari ibintu bitarimo byumva ururimi uvuga, you switch to that language. You switch it to that spirit, that life. Kuko ni ubuzima bwuzuye bufite ururimi, bufite imibereho kandi butuye muri wowe. Anytime, anywhere. As long as utari bubangamira abantu. Don't speak tongue before your boss. Azakwirukana mu kazi. Mwumva? Niyo mpamvu hanga Paulo yarimo abahugura ababwira ati ariko kandi murakabya kuko uvuga ururimi rutamenyekana aba yiyungura ubwe. Ku murongo wa 4 yaravuze ngo uvuga ururimi rutamenyekana ariyungura. Icyongereza bavuga ngo he edify himself. Ariko uhanura we yungura itorero. So arimo aragereranya uhanura ninde, n'uvuga mu rurimi abantu bumva, n'usobanura ibyanditswe iby'Imana mu rurimi abantu bumva, ni uri guhanura. Muyandi magambo, niba hari kimana ni gucommunicatinga n'itorero, arimo arakibabwira mu rurimi bumva. Niba ari mu kiganda, niba ari mu cyongereza, so barimo barunguka. Ari kuvuga mu ndimi, we arimo ariyungura. He edify. Iri jambo edify mu cyongereza, ururimi rw'ikigiriki ijambo ryakoreshejwe ni ijambo risobanurwa nka like building. You are building something. Hari ikintu kirimo cyubakwa muri wowe, uriyubaka. Construction. It's a construction term. Igihe cyose jewe ntangiye kugenda nasobanukirwa, nagiye ngira experience nyinshi. Ngira ngo nawe hari gihe n'ukuri uva mu kazi, uva mu bintu bigiye bitandukanye, ukumva wananiwe, ukumva nufite aho guhera. Ariko waba uryamye nko kuri piro gutya ku gitanda, ugatangira kuvuga mu ndimi gake gake, uko ugenda ukomeza kuzivuga, ujya kumara iminota 5 wumva wazamutse. Ngo uko ugenda uzivuga, something is being built. Hari kiri kwiyubaka muri wowe, ntabwo ukizi, ntuzi cyari, ariko kigenda kiyubaka, kizamura spirit yawe. At the end of the day, nyuma y'iminota nk'icumi cyangwa se 15, ukumva wamaze kujya mu yindi atmosphere, wazamutse cyane, ugahita ukomerezaho, ukumva n'imbaraga zirabonetse.
So it's a very very important experience nakifuriza umuntu wese kujya kubamo. Train yourself to speak in tongues igihe kinini, igihe cyose, igihe kirekire. So gutangira rwose gakeya. No ni sofra bala dolasta. Thank you Jesus. Levone kosamambra ninasia kada. Elele zozige de boss. Ukukomeza kuvuga in your inside hari kintu hari focus tangira kwirema. Focus itangira kugenda yirema. Utangira kugenda wumva yiyubaka. Ikavana mind kubyo wiriwemo byo mu isoko byo ku kazi niki, ukugenda ukomeza uruvuga ururimi rukagenda rurema focus na ukugenda ukomeza uruvuga ukumva urimo uragenda wubakwa. Ntumenye uko byagenze. Iyi ni experience, ntago ari theory. Iyi ni experience nsabira umuntu wese ngo abemo. Hahandi wumva udafite aho guhera usenga, hahandi wumva amagambo yagushiranye, just starting with tongues. Just start with tongues. Slowly by slowly uzajya wumva, kuko usenga mu rurimi aba yiyungura, aba yiyubaka, aba yiyungura. Ugenda mbega ni kwa kundi uko ufata itafari ugenda urigereka kurindi wumva ugenda uzamuka. It's an experience. So uhanura rero we ngo yungura itorero, kuko ibyo avuga ni ibya rusange, ni amagambo yumvikana. Nk'ubu ngubu ndimo ndakora iki? Ndimo ndahanura, kuko ndimo ndabungura. Murimo murunguka mu kuvuga. Ndimo ndahanura ubu tuvugana, murimo murunguka mu kuvuga. Ariko iyo mba naje nkahita ntangira mvuga mu ndimi kugeza nonaha, narewe ndi kwiyungura ubwanjye, kuko ibyo mvuga nta n'umwe umenya ibyo ari byo. Niyo mpamvu Pawulo arimo abahugura avuga ati ibintu byo kuzanga mu materaniro mukavuga mu ndimi, ko ari igihe biryoha rwose ukivugira mu ndimi, ukavuga mu ndimi, ukibagirwa ko uri kwiyungura wowe ubwawe. Nta wundi uri kungukiramo, ni wowe uri kunguka gusa. Now, guhanura, it's a gift of the Spirit, which is the ability to interpret tongues. Guhanura ni imbaraga zo gusobanura indimi, ariko noneho izi ndimi zo ntago ari communication ijya ku Mana, ni communication iva ku Mana ikonfirima, nkuko nabivuze, ijambo ry'Imana nkuko riri mu byanditswe. Iyo uvuze indimi zidafite ubusobanuro uba wavuganye n'Imana ibikwerekeye. Uba wavuganye n'Imana ibikwerekeye. You can speak, you have just spoke to God ibikwerekeye. Ushobora gusengera umurimo, ushobora gusengera, ariko nta wundi ubimenya, ni wowe gusa. So Pawulo agaragaza ko abera bose bashobora kuvuga mu ndimi. Ntago ari by'abantu ku giti cyabo cyangwa se abantu bamwe bamwe. Usomye Abakorinto ba mbere, n'ubundi turacyari muri cya gitabo ka 14 umurongo wa 13, aravuga ngo nuko uvuga ururimi rutamenyekana asabe kugira ngo ahabwe no gusobanura. Mu yandi magambo arimo arababwira ngo you need to go to another level. You don't just take the communication together, you can also get some communication from God to people. Vango ushobora kujya kuri level yindi, atari ukuvugana n'Imana gusa, abo ukaba wakumva n'iki Imana iri kuvugana n'abantu. Uvuga ururimi rutamenyekana abasenga, ariko kandi musabe kugira ngo muhabwe n'umwuka wo gusobanura. Gusobanura ni igihe noneho ubonye indimi, ariko noneho the kind of these tongues ni communication iva ku Mana iza kuri twebwe. Hallelujah. Mu yandi magambo, you can speak in tongues, at the same time you can interpret tongues. 14. Iyo nsenga mu rurimi rutamenyekana, umwuka wanjye urasenga. So you see, when you are praying in tongues, your spirit is praying.
umwuka wawe urimo gusenga. Kandi twabonye ko iyo umwuka agusengeye agusengera nk'uko Imana ishaka. So gusenga mu ndimi ni ingenzi cyane, kuko umwuka wawe uba urimo gusenga. Ariko ubwo bwenge bwanjye ntibugira icyo bwungura abandi. Ariko iyo misengere yanjye, ibyo ndimo gusenga mu mwuka, nta wundi ubyungukiramo. Ntago biri fruitful ku bandi. Navuze ko background y'iki gice ni Paulo arimo gutanga impuguro kuri operation z'impano z'umwuka. Arabwira ati mujye mumenya igihe cyo kubikoresha. Niba uri wenyine, you can speak in tongues throughout. Ariko niba uri mu bandi, menya ngo bakeneye kumva, kunguka, to be edified. Bakeneye kunguka. Niyo mpamvu yavuze anga ku murongo wa 15 avuga ngo nuko rero, nuko noneho ngire nte. Aha, ngo kuvuga mu ndimi biranyungura, kandi hari n'abandi mfite bagomba kugira gute, bafite kunguka nabo kumenya ibyo ndi kuvuga. Avuga ngo none ngire nte rero, nzajya nsenga umwuka wanjye, nzajya nsengesha umwuka wanjye. Aha, uko ni ugusenga mu ndimi. Ariko kandi nzajya nsengesha n'ubwenge. Aha, ariko kandi nzajya nsengesha n'ubwenge. Nzajya nsenga mu mwuka, ariko kandi nsengesha n'ubwenge. Mu yandi magambo, mvuge mu rurimi abantu bumva, muri understanding. I will pray in the spirit and I will pray in understanding. So Paulo afata umwanzuro ati, ntago ariyo actually nawe ngira ngo nabo yabazaga, nabo yabwiraga, yaranima ababwira igikwiriye kubaho, yuko tudakwiye gufata uruhande rumwe gusa ngo tube mu ndimi gusa. Tugomba gusenga mu ndimi, ariko tukanavuga n'amagambo yumvikana iyo turi kumwe n'abandi. Iyo turi kumwe n'abandi, kugira ngo bamenye ibyo dusenze, bamenye ibyo twatuye, bamenye ibyo tuvuze. So you speak in tongues and you speak in Kinyarwanda or in English. You get? Now, nzaririmbisha umwuka wanjye, ariko kandi nzaririmbisha n'ubwenge. Abijyanye no mu ndirimbo, I can sing in tongues. Ariko kandi nzajya ndirimba n'izi ndirimbo abantu bashobora kumva. Nicyo gice Paulo yakomeje abwiriramo abantu ngo nakifuza ko mwese mwavuga mu ndimi. Icyo gice n'ubundi nicyo yavuze ngo nakifuza ko mwese mwavuga mu ndimi. Mu yandi magambo, hari abatarazivugaga, ariko Paulo akavuga ngo ndifuza ko mwese muzivuga. Kuvuga ko yifuza ko bose bazivuga ni ikimenyetso kigaragaza ko bose bazivuga, bazishobora, bazivuga. Ariko abatazivuga ni ubwibone. Umuntu wese utavuga mu ndimi ni ubwibone. Niba uri hano ukaba utavuga mu ndimi, ni umwuka w'ubwibone ukurimo, wo kumva ngo ngo ndavuga ibyo ntazi, ngo nanjye nzamure, ngo mbumbure vuga ngo rara, ngo mba numva ari ibintu ntazi byari byo. Uwo ni umwuka w'ubwibone. Njewe umukobwa usaranye mvuge ngo amarira amanuke n'iki. Uwo ni umwuka w'ubwibone. Iyo uwo mwuka wamaze gupfa rero, utangira kuvuga ururimi rw'iwanyu kandi ukaryoherwa, ukaba excited. Glory to God. Hallelujah. Ni nacyo gice yavuzemo, aravuga ngo I thank God, ngo ndashima Imana ngo ko mvuga mu ndimi mwese kubarusha. Paulo yashimye Imana akavuga mu ndimi kubarusha. Ngo ubuzima bwa Paulo bwinshi bw'amasengesho n'ibindi byose yakoraga, yavugaga mu ndimi cyane kurusha abandi bose. Now, so it means you can also grow in vocabulary in the spirit, ukajya uvuga mu ndimi. So rero uyu mugoroba ndagira ngo mbabwire ngo gusenga mu mwuka ni igihe wize umenye gusenga uvuga mu ndimi, kandi bikaba umuco wawe, kuko n'ururimi rwawe bizagufasha byinshi. Icya mbere, biguha garanti y'uko uri gusengera mu bushake bw'Imana byuzuye. Icya kabiri,
ukamenya ko urimo kwiyubaka in the spirit, hari ikintu cyo cyubakwa muri we kuko usenga nk'uko Imana ishaka. Sometimes yose usenga mu ndimi ukabona ibintu birimo birahapeninga utaranabivuzeho mu masengesho, utaranabivuzeho mu kinyarwanda, wumva ngo ubwire Imana ngo Mana ngirira gutya, ngo kora gutya na gutya, kubera ko wasenze mu ndimi gusa ukabona ibintu birimo birahapeninga, kumbe wabivugiyemo cyagiye wasengaga mu ndimi, warabivuze ariko ntiwabimenye. Now reka dufate umwanya mutoya, ndabizi ko dufite abandi bigisha beza bazakomeza. Reka dufate umwanya mutoya dusenge mu ndimi, kandi nawe utari ufite icyo kintu cyo gusenga mu ndimi wumva gukigishidikanyaho, uyu mwanya ubumbura akanwa kawe uvuge you are the one to speak in tongues. Nubumbura akanwa kawe nzuzuza, niko ijambo ry'Imana rivuga, ubumbura akanwa kawe Imana ikuzuza, Mwuka Wera akaguha uburyo bwo kuzivugamo. Nawe wazivugaga ari uko bagushituye, ari gihe runaka uri gusenga, hahandi uvuze amagambo meza ukumva araryoshye, ugahita ushituka, ugahita uzivuga. Utangire kumenya ko ari ururimi rwawe, utangire kubyitoza. It's your language, it's your language, it's the language of the you of the spirit. Ni wowe, ni ururimi rwawe rwawe w'umwuka. Hallelujah. Kandi wowe ukuri uri umwuka. Glory to God. So niyo mpamvu kwiye kujya uvuga ururimi rwawe iteka kurusha ikindi gihe icyo ari cyo cyose uvuga izindi mizindi. You know, we love our languages so much. You love English so much. Niba ari ko wakize ejo bundi ukakimenya, ufite accent nziza, ukunda Icyongereza cyane, ukunda Ikinyarwanda cyane, ariko ukunde n'ururimi rwawe rwo mu ijuru, our language of heaven. N'abandi bajya kuzivuga bagatinya kuko yumva ngo agiye kuvuga nk'iza Olympe. Vuga, you just open. Arabandi batinya ngo nose ko navuze ngo inyuguti imwe gusa ngo ba ngo ubwo se ngo ni ibiki. Just you speak. Hallelujah. Uko bwije nuko bukeye uzagenda ukura muri vocabulary, kandi izo vocabulary urashaka ko vocabulary z'umwuka ziba nk'izo mu ijuru. Nicyo kibazo cyawe. Urashaka ko ngo amagambo avayo nyine ngatondekanya. Vuga, umwuka ntago avuga nk'uko uvuga. Iyo uvuga mu rurimi rutamenyekana, umwuka barimo gusenga. Glory to God. Kandi uko ukomeza kubikora, icyiza cyabyo nuko bifite experience iri undeniable, udashobora guhakana. Bifite experience mu isi y'umwuka iri undeniable. Ntago wavuga mu ndimi ngo wumva uri empty. Uhita wumva hari ikintu kibaye mu isi y'umwuka. So that experience iri mu bintu byemeza neza tudashidikanya yuko ari ururimi rwacu, kandi tuba turi gufellowshipinga n'Imana. Reka aho uri uzamura ijwi utangire kuvuga mu ndimi ushima Imana. Lekoza dusoza kendo braniza valado sakera Lekosha tarebo sandaraba shakaraba tarebo shekenderebo brike kesherebo sabaraba ebarari karyamandaraba sakaraba rikote koshakaraba sakaraba shakaraba yada reke shekerebo rajaraba shakaraba yada kentelebo Babaya, Rekeso, Arabasha, Sakarabasha, Babaya, Rikote, Narabasha, Yamade, Rikote, Karabasha, Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, Thank you so amen. much. Reka ndeba abantu bari hano babizera ariko batari bigera bavuga mu ndimi na gato. Ikibazo ntibajya bavayo ngo babigaragaze. Ariko niba uri hano ukaba utaravuga mu rurimi rushya, zamura ikiganza anga. Niba uhari koko, niba uhari ukaba wateranye natwe ariko ukaba utaravuga mu rurimi rushya, you have never spoken in new tongues,
zamura ikiganza tukubone ntugire ubwoba tugufashe nonaha uvuge mu ndimi kuko it's about knowledge. Nibakizamure gutya aha bazamura ikiganza nkuko Orempa azamuye ikiganza. Okay, ndabona sinzi niba Vanessa. Okay, arabazamuye ibiganza none abasabaga babazamuye ibiganza mushireho mikoro zanyu. Aba bazamuye ibiganza mushireho mikoro zanyu. Mushireho mikoro zanyu. Mushireho mikoro zanyu ubu nyine tuvugana. Niba uri ahantu ushobora kuvuga, niba uri mu isoko, niba uri mu modoka ntuwirirwe ubikora, ariko niba uri ahantu ushobora kuvuga shiraho mikoro yawe. Bibiliya iravuga ngo bose buzura umwuka wera batangira kuvuga. So ni wowe ugiye gutangira kuvuga nonaha. Ni wowe ugiye gutangira kuvuga nonaha. Ntabwo turi burindire igihe uri busoreze kuko rimwe na rimwe batangiye kuvuga ntibarekeraho. Ahubwo nibatangira kuvuga turashima Imana, hanyuma umuyobozi wa gahunda araza gukomeza, niba shaka barefting bakomeze bazivugire iyo ngiyo kuko ni experience ya mbere iraryoha. Nimwe gucamo umuntu kabiri ugahita umuvanayo biragorana. So ndabona Vanessa, sinzi niba hari nundi wakuyeho mikro, ntago ndi kubareba hano kuri niba hari nundi wakuyeho mikro, ariko ndagira ngo muri uyu mwanya ubu tuvugana nyine tugiye gutangira gusengana namwe. Uratangira usenga mu Kinyarwanda ushima Imana kubw'umwuka wera uri muri wowe, hanyuma nimvuga ngo tangira kuvuga uhita utangira nyine uvuge, urekura ururimi rwawe utangire kuvuga ikiri buze muri wowe ukivuge, hanyuma umwuka arahita atangira kuguha uburyo bwo kuzivuga. Okay, twagiye buri muntu wese uri ahangaha, abandi musengere kuri mute, ariko abantu bataravuga mu ndimi bashaka kuvuga mu ndimi nona tugiye gukora iyo exercise. Ubu tugiye gutangira gusenga mu Kinyarwanda dushima Imana kubw'umwuka wera yaduhaye, hanyuma nimvuga ngo tangira kuvuga uhite utangira mu izina rya Yesu. Reka tugende. Leko shatamana, turagushimye yuko umunsi twizera, umunsi twakiriye umwuka w'Imana muri twebwe, kandi uwo mwuka Bibiliya ivuga yuko ikimenyetso kizagendana n'abizera yuko tuzavuga mu ndimi. Urakoze ko iyo experience ari ukuri, urakoze ko ijambo ryawe ari ukuri, birimo birahapeninga, birimo birabaho kuri twebwe nonaha mu izina rya Yesu. Mwene data turimo kuvugana none atangira kuvuga nonaha, iyo birimo biraba nonaha. Fungura akanwa kawe, reka twumve ijwi ryawe urimo kuvuga. Leko satarabadozo kemanda, leko pradisa ritaya mandova. Tangira kuvuga. Vanessa sinkumva, zamura ijwi ryawe, vuga mu ndimi uko nyine zako parida, vuga icyo wumva bari cyuvuga. Umwuka wera aragufasha kuvuga. Lesozi kemene wa dosta kaba rakoja katarabadago sogorobozede leframasa. Tangira kuvuga, vuga ongera ijwi n'abandi ntari kubona mwakuyeho mikoro muzamu Kamanzi Etienne vuga. Reko satarabagadiste keremando. Bishobora gutangira wumva bita making a sense, ariko komeza. Umwuka wera aragufasha. Rekete rebozoko paradaga. Yes, that is it. Kamanzi, that is it. Vanessa, ongera ijwi, gira confidence. N'ururimi rwawe, gira confidence. Ongera ijwi. Lekosa mando pradiga sotara magando.